Reka twinjire mu nsanganyamatsiko yacu rero uyu munsi aho tugiye kuganira ku mudamu ariko umudamu ufite ubumuga abayeho ate ese yisanga muri za gahunda za leta z'uko agomba kubana mu iterambere uburinganire ese imbogamizi bahura nazo nizihe haba ari kubigendanye n'imyororokere ibi byose nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro ngiye kubana na Fidele Iriza Imbuto uri kudufasha gusemura ariko reka twakire Dusenge Ariane ni umuyobozi w'umushinga wita ku buzima bw'imyororokere muri Nidoro tubahaye ikaze murakoze cyane umunsi mwiza kandi wanyu murakoze cyane dutangira umuntu yavuga ati iyo kuba barashyizeho uyu munsi kaduhere ku badamu muri rusange wenda turiza no kugaruka ko bafite ubumuga mubibona mute mu by'ukuri uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane ko ni umunsi ufite amateka baremare urebye usubije amaso inyuma usanga warabayeho kubera ko abagore bagaragaje ko hari ibitagenda neza cyane cyane turebe ku bagore bo hambere ntabwo bari bafite uburenganzira bwo gutora ntabwo bari bafite uburenganzira bwo gukora abenshi muri bo ntabwo bafite uburenganzira k'uburezi ndetse no ku bintu bindi by'ibanze nko gutwara n'imodoka rero uko kwigaragambya cyangwa se guhora bagaragaza ibyo batabona kimwe n'abandi bituma habaho gushyiraho uwo munsi ngira ngo umunsi wizihijwe bwa mbere mu 1911 ubwo bwa mbere nyine bawizihije bigenda bikurikirana no mu bihugu bitandukanye muri Afurika natwe dutangira kuwizihiza ari n'ikintu gikomeye cyane kuko byagumye bishimangira ko umugore ari ingirakamaro mu iterambere ibyo ari byo byose twakwifuza kugeraho yaba mu bukungu yaba mu buzima yaba mu bidukikije cyangwa se no mu buzima bundi muri rusange akaba rero nkurikije ikibazo warumbajije nkaba mbona uyu munsi ari ngombwa ko tuwizihiza ariko tunareba ibyo tugikeneye gukora cyangwa se ibyo tukeneye kugaragaza nk'imbogamizi kuko hari byinshi byagezweho cyane cyane mu Rwanda tuzwiho ko rwose umugore twamwimitse twamuhaye ijambo ku kigero gishimishije ariko hari ibindi bikeneye kugerwaho kugira ngo noneho hatagira n'umwe usigara inyuma kuko iryo terambere ntabwo ariko ryageze kuri bose kandi impamvu ritageze kuri bose ntabwo mvuze ngo barirengagijwe ni ukuvuga ngo hari ubuzima cyangwa se hari identite abantu baba bafite yenda tuvuze ku kijyanye n'ubumuga hari identite abantu baba bafite zituma zonyine zibashyira muri position yo kuba abanyantege nke mu gifaransa bavuga ngo vulnerable akaba ari umwanya mwiza wo kongera gutekereza ku kigomba gukorwa kugira ngo abagore bose ariko iyo mvuze abagore mba mvuga n'abakobwa kuko buriya bose baba barimo kuko buriya bivuga ngo toute fille est femme et toute femme n'est pas fille bivuga ngo nyine umukobwa ni umugore ariko umugore ntabwo ari umukobwa bivuga ngo nabo birabareba turebe noneho muri buriya bwinshi bwa identite z'abagore umugore ufite ubumuga umugore yenda cyangwa se umukobwa wabyariye iwabo umwe bita teen mothers turebe abakobwa batabonye uburezi abakobwa batuye mu byaro hari impamvu nyinshi zituma umuntu aba mu cyiciro cy'abantu b'intege nke cyangwa se vulnerable ari nacyo gikeneye kwitabwaho cyane muri iki gihe kugira ngo tujyane mu mujyi umwe tuvuga tuti ntawe turi gusiga inyuma muri iriya terambere tuvuga none turebe ko ufite ubumuga yibona muri izi gahunda uko mubibona mwebwe nkamwe mamu mwakurikirana hafi umudamu ufite ubumuga aribona muri iyi gahunda yego navuga ko yibona muri izi gahunda ariko ko hakiri akazi gakeneye gukorwa cyane cyane ngenda mpereye ku kijyanye n'ubuzima tubona impamvu akenshi batabyibonamo ari uko yenda abantu badasobanukiwe neza ibibazo byabo ni ukuvuga ngo iyo umuntu wasobanukiwe ibibazo bye ukamenya impamvu abayeho n'urugero yenda naguha ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere na serivisi batanga ku bigo nderabuzima hari nyinshi umuntu ufite ubumuga atibonamo kubera ko ntabwo basobanukiwe uburyo bakeneye kumufasha nk'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ni urugero
biragoye ko ajya ku kigo nderabuzima icyo ari cyo cyose uyu munsi ngo bamuhe serivisi kubera ko ntago bashobora kuganira nawe yenda hari ibigo bimwe na bimwe byabiteje imbere usanga hari abasemuzi hari noneho na ya myumvire dufite yo kumva ko abantu bafite ubumuga hari ibi badashoboye karacyarimo kumva ko ibintu by'ubuzima bw'imyororokere ntabwo bibareba ibibazo byabo ni ukubashakira imfashanyo ni ukubashakira uburyo ba transporo ni ukubashakira imirimo donc ntabwo tubareba muri context cyane y'ubuzima ngo tuvuge ngo ese nabo bakeneye kumenya ABCD mu bijyanye n'ubuzima by'imyororokere kuko nabo rega bakora imibonano mpuzabitsina nabo bararwara agakoko gatera sida nabo baterwa inda ariko hari imyumvire yenda naguha urugero rwihuse ntabwo ari rwo mu Rwanda ni rwo mu kindi gihugu rw'umugore yari arwaye mu nda cyane ajya kwa muganga kwivuza umuganga aramusuzuma areba ibyo yagombaga gucekinga byose by'abaganga ariko hakaba ikintu kimwe atitagaho ntamubare nk'umuntu yenda uri sinzi ko nabyita sexuellement actif noneho mu gukora ikizamini akamubaza ariko se ko ndi kubona ibizamini byose mbona ari bizima ikibazo cyawe kindi ni ikihe umugore arangije aramubwira ati ngewe nyamara komeza undebere ndi kubabara mu gitsina umuganga aramubwira ati se wowe urababara mu gitsina ubyo ukora imibonano mpuzabitsina kuko umudamu yari afite ubumuga bumwe bwa buri neurologique sinzi ukuntu babwita mu kinyarwanda ariko ni cerebral palsy umwe ubona umuntu akoresha imbaraga nyinshi kugira ngo avuge kugira ngo asohore ijambo yego noneho arangiza aravuga ati ok reka mukorere ibizamini byose by'abagore bimwe biri gynecologique agiye kubikora amukorera ama examen areba mu gitsina cye yatunguwe no gusanga uwo mugore afite umutezi aramubaza se umutezi ni ukuvuga ngo ukora imibonano mpuzabitsina ntabwo nari nzi ko abantu bafite ubumuga nabo bakora imibonano mpuzabitsina kuko urumva twishyizemo ko ni abantu bababaye ni abantu b'abanyantege nke tubagirira impuhwe iyo muhuye nawe utekereza kumuha ijana kumuha 200 cyangwa se kumurebera uturimo duciriritse yenda wamufasha kugira ngo kuko wamugirira impuhwe so ngira ngo ni icyo ngicyo gikeneye kwitabwaho kugira ngo tuve muri yego hari byinshi twagezeho tugomba no gusigasira ariko turebe babandi turi gusiga inyuma ese bo ntibagakwiye kongera imbaraga kuko abantu bafite ubumuga ubu ngubu yenda mugenzi wanjye araza kubikomozaho ni benshi cyane mu gihugu dufite miliyoni zirenga niba atari imwe n'igice cyane n'ebyiri so ni abantu bakwiriye guhabwa nabo umwanya muri angre nyinshi zitandukanye z'ubuzima reka twakire Murema Jean Baptiste yaturutse muri Ndoro tubahaye ikaze murakoze cyane turagira ngo uduhe ishusho ku muntu ufite ubumuga ariko twibande ku badamu kuri izi gahunda zo kuba hari gahunda z'uburinganire iterambere umuntu ufite ubumuga amaze kubisobanukirwa ejo nzi twose tubona abamisi bafite ubumuga ibintu bisa nk'ibitangaje ariko bo bamaze kubyumva cyangwa haracyarimo imbogamizi murakoze navuye yuko ishusho y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda hari aho bageze mu rwego rw'iterambere mu rwego rw'imihindukire y'imyumvire ariko urugendo ruracyari rurerure abafite ubumuga ubwabo usanga hakiri imbogamizi bahura nazo muri izo mbogamizi bahura nazo harimo n'ikintu kijyanye n'imyumvire ari nacyo usanga yari leta ndetse ari n'abandi n'imiryango y'abantu bafite ubumuga usanga bagerageza kugira ngo nibura iyo myumvire ihinduke ndetse nabo binjire muri gahunda mu buzima nk'abandi baturage b'igihugu ikibazo kinini ni imyumvire njye niko mba mbibona haba ku bafite ubumuga ubwabo dufashe nk'urugero nk'uriya muntu waje muri misi buriya birerekana yuko yumva nawe yaritinyutse yumva ko nawe yajyariye ariko hari abandi bashobora kuba bataraje kandi nabo bakabaye bajyamo ariko akaba agifite ya myumvire ivuga ngo hari hasengewe najyayo biri hasengewe nabishobora hari iki kintu rero cy'imyumvire muri rusange ariko imyumvire impamvu hari ikindi kintu nanone cyitwa imbogamizi hari imbogamizi
usanga zikibangamiye wa muntu kugira ngo niyo myumvire ye ibashe kuba yahinduka. Hakaza rero n'umugore. Buriya bafite ubumuga hari imbogamizi bahura nazo ariko bigeze ku mugore ngo byikuba kabiri. Kuvuga ngo umukobwa, umugore mu mbogamizi abafite ubumuga bahura nazo muri rusange ku mugore n'umukobwa kwiyongeraho imbogamizi z'umwihariko kubera ko ari umugore cyangwa umukobwa. Ari nayo mpamvu usanga muri gahunda ziba zikwiye kujyaho ari leta ishyiraho ndetse ari n'indi miryango muri rusange yita ku bantu bafite ubumuga usanga ishyira imbaraga cyane cyangwa ishyiraho special measures kugira ngo wa muntu w'umugore nawe abashe gushyikira wenda reka kugira ngo ibyo bintu bisobanuke wenda nk'uyu munsi n'umunsi w'abagore urizihizwa ku rwego rw'igihugu ni mu Gakenya mushaka ko ajya special ku bafite ubumuga cyangwa nabo bakwibona muri bari abantu muri rusange bakumva ko ari abantu bafite ubumuga kandi bashobora kujya mu iterambere ntabwo ari special ahubwo ni ukuvuga ngo gahunda muri rusange ziba ziriho haba hakwiye gutekerezwa yuko uyu muntu we akwiye kugira nibura akarusho akwiye koroherezwa wenda mu buryo twavuga burenze kurusha uyu nguyu kugira ngo nibura nawe abashe kugera hariya kubera yuko we ni imbogamizi ebyiri zimuhuriyeho mu gihe njyewe ari imbogamizi imwe njye nk'umugabo ariko iyo bigeze ku mugore cyangwa umukobwa we byikuba kabiri ni ukuvuga rero ngo ba bantu bashinzwe twese kutuzamura bakwiye kureba ngo ese aba bantu b'iki cyiciro cy'umugore n'umukobwa twakora iki kugira ngo nibura nawe izi mbogamizi ziveho zimukurirweho niyo mpamvu rero usanga kuri iki cyiciro cy'abagore n'abakobwa ntabwo tuvuga ngo hajyeho iby'umwihariko kuri bo ariko muri za gahunda ziriho hatekerezwe icyakorwa nibura kurushaho kugira ngo uyu muntu nawe abashe kwikura hari ahantu ari hari ibikorwa byinshi byakozwe bigaragaza ko abafite ubumuga nabo bashyigikiwe ariko kandi nabo hari intambwe bateye kugira ngo ibi byose bigerweho ndetse n'abakitinya bakomeze bitinyuke ninde ufite inshingano mu kubigeza kure ninde ufite inshingano mu gutinyura no guha umwanya abafite ubumuga kugira ngo nabo bakomeze bagere kure Ariane urakoze kuri icyo kibazo ngira ngo nago navuga ngo ninde ufite uruhare kuko nabirebera mu nzego nk'ebyiri societe nyarwanda duhereye aho ngaho numva ko uruhare runini tubifitemo ni uguhindura imyumvire yacu uburyo tubona abafite ubumuga n'uburyo tubatekereza cyane cyane hari urugero nari ntanze ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ariko hari n'izindi ngero nyinshi z'abantu bafite ubumuga usanga akenshi badahabwa amahirwe angana nyamara atari n'uko yenda batatekerejwe nk'abandi bantu ariko mu by'ukuri ari uko batahawe ka karusho bakeneye kubera bwa bumuga bafite aha ndavuga nko ku muntu yenda ufite umugore ufite ubumuga uje kwaka serivisi yenda muri banki ni urugero ageze muri banki bizasaba nyiri banki gushyiramo akarusho ndetse no kongera no gushora menshi kugira ngo wa muntu ufite ubumuga nawe wenda nk'ubumuga bwo kutavuga no kutumva kugira ngo abashe gukomunika nawe urumva birasa ko duhindura imyumvire tukumva ko dukeneye kurenga cya kindi cyo kuvuga ngo abafite ubumuga bahawe ijambo ariko duhindura imyumvire inajyane n'ibikorwa byo gutuma bibona muri gahunda zose ikindi cya kabiri cyangwa se urundi rwego mboneramo igisubizo ni mu rwego rw'amategeko ndetse n'imirongo migari igihugu cyacu kigenda gishyiraho muri sekta zitandukanye yenda navuga muri sekta ya health hari amategeko ubona ariho yego ni meza kandi turabishima ko aba yarashyizweho kuko hari ibihugu byinshi biba bidafite n'imirongo ngenderwaho y'ibanze ariko ugasanga muri ariya mategeko ntabwo hagaragara neza uburyo umuntu ufite ubumuga akwiye guhabwa wa mwihariko cyangwa se ka karusho kugira ngo ibone muri serivisi cyangwa se kugira ngo abashe kwinjoyinga ubwo burenganzira bwe so nkaba numva nubwo twashyiraho amategeko hatariho imyumvire mizima ya sosiyete muri rusange
bishobora kutakunda ijana ku ijana. So ni ukuvuga ngo sosiyete ikeneye guhinduka ikumva ko ku rwego rwawe aho uri ushobora gufasha umuntu ufite ubumuga. Kumucira urubanza turabizi neza ko discrimination cyangwa se akato kagiye gahabwa abantu bafite ubumuga igihe kirekire katumaga kenshi nabo ubwabo batabasha gufunguka ngo bavuge. Hari abafite ubumuga benshi bafatwa ku ngufu ariko ntibabone uburyo babivuga kubera ko icya mbere avuga ati se ninjya kubivuga ninde uri bunyumve. Baravuga bati se wowe ubundi ninde wagusaba gukora ibintu mpuzabitsina, ninde wagutinyuka. Ese byo bibaho? Bibaho. Bibaho kandi hari n'ubushakashatsi yenda nuko ntabyitegwe ngo mbe mbifite aha. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko umuntu ufite ubumuga aba afite ibyago bikubye inshuro enye zo gufatwa ku ngufu ugereranije n'umugore usanzwe. Bivuga ngo ni ngombwa ko rwose sosiyete ibyumva kugira ngo yumve ko ifite uruhare rukomeye cyane mu gutuma buri wese abasha kwinjirwa uburenganzira bwe. Yenda tutavuze gusa muri domaine imwe muri domaine zose. Yenda tunarebye kuri iki cya ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi bavuga mu cyongereza ngo break the bias ariko ugenekereje neza usanga ari hindura imyumvire cyangwa se hindura imitekerereze uko wafataga ibintu ubihindure. Hari uburyo bwinshi bwo ku breaking a bias ushobora kubikora uvuga ati okay guhera uyu munsi aho mperereye mu kagari kanje ngomba kuzajya numva umuntu ufite ubumuga nkamuva nk'umuntu usanzwe. Niba hari icyo nshobora gukora ku rwego rwanjye ngikore. Hari byinshi cyane dushobora gukora bidasabye yenda akarere, bidasabye yenda umurenge ko uhaguruka uwe nka initiative zawe. Ibyo noneho nitubikora hakaza n'aya mategeko noneho aduhereza iyo mirongo ireba noneho uburyo wa muntu ufite ubumuga nawe akwiriye gutezwa imbere by'umwihariko kugira ngo afate abandi cyangwa se kugira ngo areshye n'abandi. Kuko urumva niba dushyizeho amategeko tukavuga tuti turashaka kuringaniza tukibaza ko abantu bose baringaniye ariko umuntu ufite ubumuga ari hano dukeneye gushyiramo dukeneye gushora niba ari amafaranga cyangwa se niba ari imyumvire ari imbaraga kugira ngo wa muntu tubanze tumugeze hano mbere yuko dutekereza noneho kwaplika ibyo twaplika. Nitumara kumugeza hano tukamuringaniza n'undi noneho habeho kuvuga tuti okay reka noneho turebe utari kubona utari kwibona muri izi gahunda. Ndumva ari cyo nabivugaho. Ari cyo nashaka kunganira Liane ku kibazo bari bamubajije bavuga ngo ninde ubundi ufite inshingano yo kugira ngo iyi myumvire n'iterambere kuri uyu muntu bishoboke. Tubanze twemere neza yuko buriya leta nifite inshingano yo guteza imbere buri muturage wese w'igihugu. Iyo ni inshingano ya leta. Hanyuma hakaza noneho abashobora kunganira leta harimo imiryango y'umwihariko ku bantu bafite ubumuga icyo twakwita OPDs, hakaza n'indi miryango cyane n'abandi bafatanyabikorwa. Ariko leta akaba ifite iyo nshingano kugira ngo ibikorere bigenda gute nuko ishyiraho amategeko na za politiki zigamije guteza imbere wa muntu. Ariko usanga iyo bigeze ku muntu ufite ubumuga hari ahantu hazamo ikibazo. Kuvuga ngo leta iteje imbere umuturage wese harimo n'umugore. Kandi turabizi ko leta mu by'ukuri ku rwego rwo guteza imbere abadamu n'abakobwa hari intambwe tugezeho. Ariko wajya mwishyirwa mu bikorwa ryabyo za ngamba kugira ngo zitabwe ugasanga kenshi umugore ufite ubumuga wasigara inyuma. Ari nabyo usanga mu biganiro tuba tugirana n'abantu batandukanye cyane cyane abashinzwe guteza imbere abagore tukabaza se ko tubona rwose hari ibikorwa byinshi harimo n'abagore n'abakobwa bafite ubumuga ngo ntago twabatekerejeho. Cyangwa se nishyirwa mu bikorwa ndavuga inzego za leta ugasanga ntabwo cya cyiciro cy'abantu mu by'ukuri barimo kwitabwaho uko bakwiye. Kuko twavuze yuko kiriya cyiciro cy'abari abantu ni abantu bakeneye kubareba by'umwihariko kubera yuko hari imbogamizi usanga zihora zibasubiza inyuma kubera bwa bumuga baba bafite. Aha rero hakazamo rimwe na rimwe nuko abantu batabisobanukiwe kugira ngo babushyireho special attention. Aho ngaho usanga ari naho hari ikibazo usanga umugore n'umukobwa buri gihe ari abantu batise. Hari ibyo abantu bavuga kuti hari uburinganire mu rugo, ubwuzuzanye mu rugo, ushaka umugore ufite ubumuga cyangwa se akamugara muri kumwe. Ubwo buringanire mu rugo bwa bundi bavuga ko umugabo agomba kugira ubwuzuzanye.
ko hari uko mubibona cyangwa hari gihe nk'umugore ufite ubumuga cyangwa ufite ubumuga ahezwa no mu muryango kubera ubwo bumuga afite cyane rwose hari gihe ahezwa mu muryango duhereye ku muryango tuba tuvukamo iyo havutsemo umukobwa ufite ubumuga ubwo arabanza akaba ikibazo abanza guhezwa kuri urwo rwego iyo nakuze none hakagira n'igihe cyo gushaka akagira amahirwe yo gushaka nk'uko nyine abakobwa cyangwa abahungu bashaka bakurugo iyo ageze mu rugo rero naho haba ikindi kibazo aho niho nahurira na za nziti twavugaga ebyiri inziti z'imyumvire ko ari umugore umugabo akumva ko agomba kumutwara nk'umugore nyine ariko none iyo hiyongereho ko afite ubumuga usanga none hari bwo atsikamirwe cyane hari noneho na kesi yo kuvuga ngo urabyaye uri umugore ufite ubumuga umukobwa urabyaye noneho ubyaye n'umwana ufite ubumuga aha niho hagaragarira noneho n'umugabo aguta mu rugo akagenda akaguta mu rugo ati jyewe nk'umugabo ntabwo njya mbyara abantu bamugaye ubwo ibi ni wowe akaba mutaye mu rugo aragiye cyangwa se n'urugo rugumyemo ariko akavuga ati uyu muntu uko nari mwiteze ko mbona tariko bimeze ugatsanga wa mugore atangiye guhura n'ingorane y'umugabo aragenda ntatahe araza no mu rugo akavuga ati wowe kuki udakora ntanatekereza ati uyu muntu afite ubumuga nk'umugabo we nkwiye kureba uko mwunganira ugasanga noneho ahubwo bibaye ikibazo atangiye kumutererana batangiye kujya ibibazo niho usanga buriya abagore bafite ubumuga bubatse ngo abenshi baba bafite ibyo bibazo mu rugo bijyanye no guhezwa n'abagabo babo muri bya byiciro bitandukanye by'abafite ubumuga haba hari ibyiciro bikigaragaramo imbogamizi navuga ngo z'umwihariko kurusha ibindi kugira ngo abafite ubwo bumuga bagere ku iterambere umunsi turimo turavuga ry'umudamu ry'umugore Jean Baptiste byo niko bimeze buriya ibyiciro by'ubumuga dufite mu Rwanda ngira ngo itegeko rivuga ko ari n'ibyiciro bitanu ariko bimaze kugaragara ko byarenze ibyo ngibyo dufite ibyiciro byinshi birenga bitanu buri ibyo byiciro byose buriya bose bagenda bagira imbogamizi buri cyiciro buriya kigira imbogamizi rimwe na rimwe biranagora no kuvuga ngo iki cyiciro nicyo gifite imbogamizi nyinshi kurusha iki aho ngaho iyo bivuze gutyo haba hajemo impaka hari igihe mukora debate ubwo tuvuga ko abantu bose ibyiciro byose ku rwego rwabo hari imbogamizi bahura nazo ariko hari bya byiciro uko tugenda tubibona ubona ko hari ibyiciro koko bifite imbogamizi z'umwihariko mfashe nk'urugero nafata nk'icyiciro cy'aba deaf blind abafite ubumuga bwo kutumva ntibavuge ntibanabone mu by'ukuri iyo urebye mu kugera kuri serivisi usanga bo hakirimo imbogamizi zikomeye cyane noneho iyo bigeze ku mukobwa n'umugore ho biba akarusho ku buryo rero mu by'ukuri hakenewe imbaraga nyinshi cyane kugira ngo aba bantu nabo biyumve bari mu kubona serivisi ndetse no kugerwaho na gahunda zose zigerwa no ku bandi bose biterwa n'iki kugira ngo abari muri icyo cyiciro babi aribo navuga ngo bafite imbogamizi nyinshi kurusha abandi icya mbere kibitera usanga na sosiyete itaramenya ko icyo cyiciro kibaho aho usanga abantu baje nko mu mahugurwa batumiwe abantu bakavuga batese aba bantu babaho kumva ibibazo byinshi bibazwa ni ibyo ngibyo ngo se abantu bameze gutya nabo babaho aho bitwereka yuko sosiyete itazi ko n'aba bantu babaho byagera kuri decision makers babandi bashinzwe gushyiraho ingamba za politike zifasha abantu bose kugira ngo batere imbere nabo bakaba batabizi kugira ngo aho rero niho ibintu biba bitangiye kubera ikibazo niba abantu batazi ko iki cyiciro cy'aba bantu kibaho birumvikana ko kwitabwaho kwabo bigoye ni byiza rero yuko abantu banamenyekana nabo bakajya hariya bakanivugira bakavuga ingorane bahura nazo noneho abantu bagafatanya kugira ngo noneho zimenyekane abantu berekane ko aba bantu koko bakeneye kuba bagera kuri serivisi nk'abandi Ariane
hari tugaruka kuri za serivisi z'ubuzima bw'imyororokere ku muntu ufite ubumuga nge nshobora kuzibona mu buryo bworoshye hari amakuru mafite ariko hari na urusanga rimwe na rimwe umuntu abyara wenda afite ubumuga kutavuga kutumva n'iki no kwa muganga bakaba bahita babona umufunga ntacyo bamubajije kugira ngo atagumye kubyara n'ibindi n'izo serivisi sinzi nimba izo kese zihari nuko mbitekereje umuntu aribaza izi serivisi wa muganga bagiye kuzisaba uko imbogamizi wabonyemo n'izihe wowe usibye wenda ayo marenga abazi bahapo bumva gaciro cyangwa ibibazo bafite yego icyo kibazo ndumva kijya gusa n'icyo Batiste yarasubije ni kuvuga ngo kuba tudasobanukiwe neza ubumuga ndetse n'ibyiciro by'umuko hari ubumuga uyu munsi umuntu ashaka wafite ariko wamubona n'ubone ko hari ubugafite cyane cyane nka autisme cyane cyane yende bugaragara no buri bw'ingingo uruhu yenda ariko hari ubumuga umuntu ashaka kuba afite butagaragara yenda ubukaba bwanatuma ahezwa yenda bitakabaye atakabaye ahezwa yenda ndavuga nkurikije icyo warubajije kugiye n'ikigo nderabuzima umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe yenda reka bari butuhera kuko warutanze n'urugero rwiza guburyo babafunga ku ngufu kuko bibaho ndetse cyane kandi bikabaho n'imiryango yabo bantu yabigizemo uruhare kuberako bumva ko uyu muntu niba afite ubumuga bwo umutwe ko nta nubwo babita bafite ubumuga bwo umutwe babita abasazi kandi none ukibabaje nuko babafata bose bakabashyira mu gatebo kamwe ko ari abasazi kandi tuzi neza ko harimo ibyiciro byinshi bitandukanye Batiste yenda yadufasha kuri icyo ngicyo ariko baratandukanye muri icyo cyiciro cy'ubumuga bwo umutwe rero iyo ugeze ku kigo nderabuzima ikintu cya mbere kiba gikenewe n'ukumvwa n'ukumvwa ukumvuga ko bakumva ko ufite ubwo uburenganzira to the board bwo gusaba serivisi z'ubuzima bw'imyororokere kuko ubuzima bw'imyororokere ni bumwe mu buzima bwakirema mu cyangwa se human rights ufite uburenganzira bwo guhabwa amakuru ufite uburenganzira bwo guhabwa serivisi ariko iyo bigeze ku kigo nderabuzima kubera ko ntabwo abaganga uburyo biga mu byo biga babigisha no kuzita ku bantu bafite ubumuga icyo ni ikintu cy'ikintu cya mbere ntabwo nuvuga ngo niyo turi kuyoko nange nibyo nize ntabwo bigeragaho tukuba twumvisha ko nitugera ahantu tukakira umuntu ufite ubumuga hari uburyo bwihariye tugomba kumufata hari uburyo bwihariye tugomba kumwihanganira hari uburyo bwihariye tugomba kumuha ubufasha mu bwo dufite aho hari umuntu ushobora kuba ashaka kujya muri consultation ariko kubera ko yaje wenyine atafite umuntu umuherekeje ukamubwira utusubirayo subirayo n'ubusore n'andi bukuvure gute dore umurongo w'abantu uri hano ntegereje kuri mituweli urabizi abantu bari benshi ariko imyumvire nyayo cyangwa se icyagombye gukorwa muri iyo kese nuko twishyira mu mwanya w'umuntu bavuga ati ndese ninde muntu wamfasha hano kubona kwakira uyu muntu n'urugero ashobora kuza kuvuga ati ni umusazi ariko akakubwira ati mfite ikibazo yenda akaba yagutungira agatoki ahari kubabara ariko wowe ntumuha agaciro ukumva ko ni umusazi nyine ariko tugomba byibuze ati byajaguye ati ngo zasose ati suheruka gufata ibinini byawe ugasanga iyo mvugo njye mbone imbogamizi zikomeye cyane ubundi ari muri twebwe n'uburyo tubafata n'uburyo tutumva ko bafite bwa burenganzira ukiri aho ngaho nabyo nshaka kubaza nka Batiste wo muri Nidoro mukora iki kugira ngo abantu babashe kumenya uburyo baganira n'abari abantu ku burezi kuko nanjye duhuye aha ngaha sinabimenya nahita nivutabaza Fideli ntushobora kumfasha kandi nawe n'uwambaza niwe nabaza nahabwira ariko mu mashuri ntabwo tubona biga ururimi rw'amarenga aba baganga bazavura aba bantu ntabwo usanga batazi ururimi rw'amarenga aho ngaho nta buvugizi mukora cyangwa birahari kugira ngo abantu babashe kwiga ururimi rw'amarenga ku buryo bashobora kuzajya bafasha abo bantu aho haracyarimo ikibazo ku rurimi rw'amarenga ari nayo mpamvu ubona abafite ubumuga bahura n'iyo mbogamizi yo kugera kuri serivisi kuko ababaha serivisi ntabwo urwo rurimi baruzi so ikirimo gikorwa rero ni iki cya mbere ni uko ngira ngo inama y'igihugu y'abafite ubumuga ifatanyije n'umuryango w'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga hashize imyaka myinshi bifuza gushyiraho dictionnaire
y'ururimi rw'amarenga kugira ngo iyo dictionnaire yemerwe yemezwe na ya nteko y'ururimi n'umuco byemerwe ko ari ururimi noneho batangire no kushyira muri programme z'amashuri kugira ngo noneho na ministeri y'uburezi ivuga iti muri gahunda ururimi rugomba kujyamo nicyo ngicyo baharaniye kugeza kera ariko kugeza n'ubu ntago mu byukuri icyo kintu kiragerwaho kuko twabivuga kugira ngo abantu bamenye ururimi rw'amarenga nuko nibura rutangirira mu mashuri yego ari abarimu ari abanyeshuri urumva abanyeshuri nibatangira barwiga mu byukuri aba banyeshuri bose mu mashuri atandukanye nibarangiza cyangwa bagiye hanze nabo bazakura bazi ururimi rw'amarenga bityo bizagende bigera no ku bandi benshi ariko mu gihe cyo kitarashoboka RNUD Rwanda Union of the Deaf yo mu activity yayo ya buri munsi nuko yigisha ururimi rw'amarenga yigisha cyane cyane inzego zitandukanye harimo police harimo abaganga harimo abanyamakuru harimo nuvuga ngo babantu inzego zibanze cyane cyane bari abakira abaturage ba sociale icyo ngicyo ni ikintu mu byukuri yashyizemo imbaraga ariko noneho yashyizeho na short course ku bantu bose bifuza kwiga ururimi rw'amarenga ngira ngo kuri headquarter kuri Nidora niho baza kwiga nimugoroba bishaka noneho no gukora awareness raising ivuga ngo hara icyiciro cy'abantu bameze gutya mu gihugu kandi kugira ngo bagere kuri service nuko abantu baba bazi ururimi rw'amarenga kuko nirwo bakoresha icyo kintu rero nibura ni awareness ibikenewe kugira ngo abantu bamenye ngo aba bantu kugira ngo nabo bagere kuri service nuko bigenda gutya kirango nko muri covid twarabibonye cyane cyane muri guma mu rugo iki cyiciro cy'aba bantu bahuye n'ingorane zikomeye aho bavuga ngo ejo ni guma mu rugo nta muntu uzasohoka ariko amakuru katayamenye ejo wagasohoka ukabona police bamaje batugiye he akananirwa noneho no kwisobanura kuko hari service zari zemewe mu gihe cyaguma mu rugo kujya kwa muganga kujya kugura ibiribwa akananirwa gukomunika na wa mu policeman uhagaze muri ka kayira kava muri karitsiye kajya muri main road bakananirwa gukomunika akamubwira ati subirayo cyangwa akavuga ati uyu muntu ubanza ashaka kurenga ku mabwiriza kubera iki umuntu ntabwo yamenye ibyaraye bivuzwe nimugoroba ntabwo yumvise kuri televiziyo ko icyo rero hari ikibazo gikomeye urumva uwo muntu bwa urenga kandi wenda ararwaye agiye gushaka umuti kuri farumasi aho rero haracyarimo ikibazo gikomeye niyo mpamvu na leta dusaba ko hari ingamba yanashyiraho kugira ngo ko kuri ururimi rumenyekane ariko icyiza ni uko na leta irabyumva kuko ngira ngo recently uyu muryango wa RNUD wagiranye MOU na police uburyo n'aba polisi baba bari ku makosa hari igishari muri mu bishyirwamo mu byo bagomba kwiga harimo n'ururimi rw'amarenga icyo ari ikintu cyiza cyane cyerekana step abantu bagenda batera ubwo nejo mu baganga nk'uko Ariane yarabivuze kwa muganga nabo bikagenda gutyo ariko buryo nibura ari ikintu wavuze ki dictionnaire gishobora kuzatuma ngo ministeri y'uburezi ishyiramo ururimi rw'amarenga mu kuko haraho bigisha ururimi rw'amarenga bakanarwigisha abana badafite ikibazo bakaba baruzi nka za gatagara abana biga gatagara benshi usanga bazi ururimi rw'amarenga iyo dictionnaire itaraboneka ntibishoboka ko abana biga wenda muri primaire kuko bakiri bato gushobora gufata indimi baba batangiye kurwiga ibyo iyo communication nibura igatangira hakiri kare mu gihe iyo dictionnaire itaraboneka nabyo birashoboka ariko ikibazo icyari gikenewe nukugira ngo urwo rurimi runemerwe kuko hari n'ikibazo cyo kuvuga ngo ubundi uru ni ururimi aho niho hari ikibazo ni ukuvuga ngo ntabwo ya nteko y'ururimi n'umuco iranemera ko uru nguru ari ururimi ngira ngo habaye na discussion bavuga ngo uru ntabwo ari ururimi izi ni sinye ibi ni ntabwo ari intuza aho niho rero bavuga ngo reka tubanze twerekane ko uru nguru ari ururimi nirumara kwemerwa aho noneho na ministeri izabifata mu nshingano yigishe ba bantu ariko hagataho kugira ngo wumvishe ministeri ngo muri gahunda ziriho z'amashuri mushyiremo uru rurimi bizagorana kuko zavuga ati se uru ni rurimi ki tuzarwigisha gute ese usange noneho basubiye muri ya nteko y'ururimi n'umuco kugira ngo babahe ubusobanuro bukomeye aho naho ugasanga mu rurimi mu nteko y'ururimi n'umuco nabo ntago barabyemera
aho ngaho hakaza ikibazo niyo mpamvu bashaka kubanza kujyaho iyo dictionary yerekana kuri ururimi kandi cyo reka tugane ku musozo ubutumwa noneho mwagenera abantu cyane cyane bafite ubumugabo ndana bandi kuri no munsi w'abadamu n'ubuhe wenda ntaragira kubwo ngenera abadamu nagira ngo nange ngire icyo nisabira kuko uyu ni umwanya mwiza nanone wo kwibutsa ko hari byinshi nyine bikeneye gukorwa nari navuze ku kijyanye n'imyumvire ko dukeneye nanone kugishyiramo imbaraga ntitwumve ko hari ibyo twakoze ko twarangije ko politike igamije gufasha cyangwa se guteza imbere afite ubumuga twayemeje mu Rwanda byarangiye ariko hari ikintu cy'amakuru cyangwa se mu cyongereza bavuga neza ngo data ahantu hatandukanye iyo tudafata amakuru y'abantu cyangwa se y'uburyo aba bantu bagana serivisi runaka ngo tubikurikirane akenshi dushobora kutamenya ko bano bantu banariho n'urugero nko ku kigo nderabuzima niba muri raporo bajya bakora bajya bandika ngo bakiriye abagore bangana gutya bakiriye abana bari mu cyiciro kingana ki bakiriye abagabo abahungu ariko ntibamanuke cyane ngo bavuge ngo mubo twakiriye abafite ubumuga ni bangahe icyo kintu cya data umudamu ashobora kubyara bakavuga ati yabyaye aho ntibavuga ko habyaye umudamu utumwe icyo kintu ntago kiragerwaho kugira ngo tubimenye rero ko banafite ibibazo ngira ngo dukwiriye kubi tracking tukamenya ngo ese turi gukurikirana amakuru y'aba bantu ni gute bitabira service niba ari bake niba ari benshi byakwiye kugira icyo bitanga nk'umurongo kubijyanye n'amategeko dushyiraho tukavuga tuti noneho aba bantu burya koko ntago service bazibonamo cyangwa se bano bantu barahari ariko ntibafashwa nk'uko bikwiriye ikindi ni ugushyira mu bikorwa imyanzuro cyangwa se ibyo leta ziba zariyemeje cyane cyane hari ingingo zitandukanye muri cyane cyane ndebye mu itegeko rirengera abafite ubumuga ryemejwe umwaka ushize harimo ingingo nyinshi usanga zirimo ariko kugeza n'ubu ngubu utazi ngo zizashyirwa mu bikorwa ryari so hakwiriye noneho no gutekereza uburyo bwo gushyira mu bikorwa ibyo amategeko aba cyangwa se ibyo tuba twariyemeje mu mategeko noneho tukanabishyiraho n'ingengo y'imari kugira ngo bikorwe noneho ngana kuri iyo mesaje wabivuze nagenewe abantu bafite ubumuga abagore bafite ubumuga icyo nababwira ni uko badakwiye guhabwa akato nabo ngo babihe akato kuko hari uburyo kuba warahawe akato cyangwa se kuba warabaye discrimine kubera ubumuga bituma uba wivictimiza cyangwa se wiyanga cyangwa ukwishyira hasi ko nawe uri umuntu wa wundi ukumva ko ntabwo ukwiriye kuba wavuga ntabwo ukwiriye kujya hanze hariya ngo ube wacalenjinga umuganga utaguhaye serivisi kubera ko wumva ko uciye bugufi kuko kuva na kera niko twamye tugufata bakwiye kurenga iyo myumvire bakumva ko bashoboye bakumva ko amategeko yose yagiyeho nabo nyine yabashyiriweho niba uhawe serivisi itari nziza ku kigo nderabuzima ushobora nawe kubaza kuvuga ati ko njye mfite ubumuga bakaba batampaye serivisi ni iki mwamfasha ukaba wakurikirana donc twihe imbaraga kuko twarazihawe noneho tubashe natwe kugaragaza ko tudahabwa akato natwe tukakire Batiste mu masegonda makeya niba hari ubutumwa ushobora kubagenera ntabwo ntandukana cyane na Ariane ni uko icya mbere leta yerekanye ubushake mu guteza imbere umuntu ufite ubumuga ishyiraho politike y'abafite ubumuga kugira ngo uherutse no kwakira abantu basobanura ibikubiye muri iyo politike yagiyeho umwaka ushize mu kwa gatanu urebye ibikubiye muri iyo politike mu by'ukuri bishyizwe mu bikorwa n'umugore ufite ubumuga n'umukobwa nabo bagera ku iterambere ikindi hari amategeko y'umwihariko buriya amategeko yose araturengera muri rusange ariko iyo leta ivuze iti no reka dushyireho amategeko y'umwihariko ku rwego rwo guteza imbere aba bantu buriya aba ari ikintu gikomeye kuri leta yerekanye ubushake so ari itegeko rya 2007 hari amasezerano mpuzamahanga ku burenganzira bw'abafite ubumuga noneho hari protokole ya Afurika nayo ku burenganzira bw'abantu bafite ubumuga nayo yemejwe umwaka ushize ibyo birerekana ubushake bw'igihugu kugira ngo buteze imbere umuntu uwo ari wese harimo n'umuntu ufite ubumuga hanyuma usanga muri izo ngingo zose za ayo mategeko mvuze hagiye harimo ingingo z'umwihariko ku bagore n'abakobwa bafite ubumuga igikenewe rero ni iki icya mbere ni imyumvire nk'uko Ariane yarabivuze abafite ubumuga nabo berekana yuko bashoboye kandi ibintu byose nabo bakeneye kubigeraho serivisi zose nk'abandi bose icya kabiri abashinzwe gushyira mu bikorwa uhereye ku mudugudu ku kagari ku murenge ku karere ku ntara no ku rwego rw'igihugu
bumve yuko abo bantu bahari kandi bakeneye kugera kuri serivisi hanyuma ikindi ni inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga by'umwihariko nayikwiye kuko nacyo ni ikigo cya leta ikwiye yegera izindi nzego ikaba holding accountable kugira ngo serivisi batanga zibe ziri inclusive no ku bantu bafite ubumuga icyo ni ikintu kiri no muri politique y'abafite ubumuga numva rero mu by'ukuri ubutumwa natanga kuri uyu munsi ni ukuvuga ko umugore n'umukobwa bafite ubumuga barashoboye cyane ahubwo ni ugufatanya reka tubashimire cyane dushimire Murema Jean Baptiste waturutse muri Ndoro turabashimiye cyane dushimire na Dusenge Ariane ni umuyobozi w'umushinga ushinzwe kwita ku buzima bw'imyororokere muri Ndoro turabashimiye cyane namwe reka tugaruke mu kanya noneho twerekeza muri siporo nshimire cyane na Fidelisa imbuto nza gushimira cyane Fidel kumfasha gusemura yego urakoze cyane